Allo? Ariko Jado, nta hantu handangira nadodesha imyenda y'abakozi banjye bo muri kampani D? Ndahazi, nibo twadodesheje amataburiya dukoresha. Yego, igisubizo cyawe Atelier de Couture Ndahimana Jean Baptiste. Tudoda imyenda y'ubwoko butandukanye, uniforme z'ibigo by'amashuri, amahoteli, inganda ndetse n'ibigo bitandukanye, amataburiya yo kwa muganga, ama aleze, amasarubeti, imideri itandukanye, by'umwihariko imyenda y'abagabo, mbaza costume nziza. Si ibyo gusa ko tudoda n'imyenda ya za matela, amashuka, amarido, ibitambaro bitandukanye, tunandika ku myenda. Mbese icyo ukeneye mbaza. Dukora mu Nyabugogo mu nyubako y'Inkundamahoro, uva muri gare ku muhanda ujya Kimisagara. Ku bundi busobanuro na serivisi mwahamagara kuri nimero 078 85 066 52 cyangwa 072 84 066 52. Mwanatwandikira kuri email ndahimana Jean Baptiste kane @gmail.com cyangwa mukoresha imbuga nkoranyambaga zacu nka Facebook, Instagram, Twitter ukoresheje izina Ndahimana Jean Baptiste. Soyez les bienvenus. Atelier de Couture Ndahimana Jean Baptiste, couture impeccable et imbattable. Ubudozi bunoze ku giciro cyiza iwacu. Made in Rwanda. Atelier de Couture Ndahimana Jean Baptiste. Voilà. Souviens-toi qu'il y a toujours quelqu'un qui n'attend que ta main.